Areka nongere ngusuhuza nshuti muvandimwe ari nakunguha ikaze ku isoko ibyiza la KTV One. Iki gitondo rero ni umunsi udasanzwe aho twabazaniye umutumirwa udasanzwe tugiye kuba tuganira nawe uyu munsi. Uyu nguyu rero akaba ari umwe mu bagabo bagiye bavugwaho byinshi cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye kuri social media, cyane cyane mu magrupe ya WhatsApp, aho usanga uyu mugabo agenda agarukwaho cyangwa se izina rye rigenda rigarukwaho. Uyu nguyu rero akaba yitwa Mwarimu. Abantu benshi batari bazi cyangwa se abantu benshi bibazagaho ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, uyu munsi rero twagiriwe umugisha wo kubana nawe cyangwa se wo gukorana ikiganiro nawe, aho tugiye kumuhamagara ku murongo wa telefone kugira ngo tuze kugirana ikiganiro nawe. Byinshi rero utari umuziho uraza kubimenyera muri iki kiganiro, kandi ndaza kugusaba kugira ngo ukurikirane iki kiganiro kugeza ku mwisho wacyo, ndetse uze no gutanga igitekerezo muri komenti ku kiganiro cyangwa se ku byo turi buze kuba tuganira byose. Tudatinze rero cyangwa se tutizinze mu magambo, reka tuze kumuhamagara ku murongo wa telefone kugira ngo atuze kubana nawe cyangwa se tuze kuganira nawe. Kwibutsa nanone kandi niba utarabasha gukora subscribe ku isoko y'ibyiza la KTV One, nagusaba kugira ngo ukande subscribe ndetse ukande notification kugira ngo amakuru n'ibiganiro bige bitandukanye bica kuri iyi channel ujye ubibona gatanu kuri gatanu. Rero rikaze mu kiganiro, duhamagare Mwarimu tuze kuganira nawe. Hello. Yes. Mwaramutse bwana Mwarimu. Mukomeye cyane bwana Munyamakuru. Turabasuhuje cyane, twizere ko mwagize gitondo cyiza. Yego namwe. Natwe n'amahoro, tubyutse neza. Twishimiye ko kwakira cyane kuri channel ya Lucky TV One. Ok, murakoze cyane. Mwarimu rero ndagira ngo tuze kuganira ku bintu bigera muri bingahe abantu benshi bakoze cyane hirya no hino kuri social media bagenda bakwibazaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Yewe nanjye urimo uragukoresha ikiganiro mu by'ukuri ntabwo nizera ko ari njyewe ukwakiriye. Nkeka ko bishobora kuba ari bwo bwa mbere ubwiye wenda mu itangazamakuru. Oya, ntabwo ari bwo bwa mbere, ahubwo dusanzwe tubikoresha dutanga ibitekerezo zacu cyane cyane twigisha abajene. Ndumva atari bwo bwa mbere, ahubwo bwaba ari bwo bwa mbere tuganiriye nawe. Urakoze cyane cyane, n'ukuri nishimiye kukwakira hano. Naringize nanjye iminsi nkwibazaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, kimwe n'abandi benshi cyane kuri social media bagenda bibaza byinshi cyane ku muntu witwa Mwarimu. Mwarimu rero ikaze cyane kuri Lucky TV One. Reka nguhe akanya rero ubashe kutwibwira, utwibwire ese Mwarimu ninde, akora iki, dore ko abantu benshi cyane batakuzi mu by'ukuri. Nubwo ari ngombwa ko bamenya aho bizoto akazi dukora, niko dushaka ko bamenya kuko niko gafasha abantu cyane. Nsanzwe gusa nigisha abajene ibintu bijyanye na revolution, na politike, na demokrasi. Aho naho hafu iryo zina rya Mwarimu, ariko amazina yanjye bwite nitwa Bonke Nyamuragi. Ndi umukongomani uvuka muri Sud Kivu, muri zone ya Fizi. Yego. Urakoze cyane bwana Bonke. Okay, njyewe hari imbuga nyinshi tubanamo zigiye zitandukanye, aho mbona ugenda utanga ibitekerezo bigiye bitandukanye, ugasanga abantu benshi ntago babivugaho rumwe, ugasanga abantu benshi bamwe barakuvumira kugahera, abandi bakakuvugaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi ndagira ngo tuganire kuri topic igira iti ese abanyamurenge hari politike baba abarimo, ese niba banayirimo ni izihe nyungu cyangwa se nakahe kaga yaba ifitiye ubwoko muri rusange? Abantu bavuga
politike ariko ntabwo bayize kuko politike ni ikintu kinini cyane. Habaho ubwoko butatu bwa politike. Hariho politike ya revolution, hakabaho politike y'igihugu, yego, hakabaho na politike mpuzamahanga. Iyo rero nazo zikagenda zigira ibintu byinshi. Rero sinzi iyi politike uri kumbaza iyo ari y'abanyamurenge barimo. Kugeza ubu ngubu twavuga yuko bari benshi bari mu zo bita politike, nyamara atari politike, ahubwo bari mu bintu benshi badasobanukiwe. Izo nkubwiye nizo bishimangira cyangwa se nizo bishamikiyeho ibindi bintu byinshi zo muri politike. Ndaguhereza urugero. Kuba nk'abanyamurenge bari muri politike, n'abari muri leta. Muri iyo leta rero harimo bakeya dufite bari muri politike. Noneho sasa abajene nabo nizo nari maze igihe nigisha. Nari ndimo ndabigisha icyo bita kubaka politike ya revolution, kuko ari cyo dukeneye muri iki gihe. Nyuma y'uko tubonye yuko leta ihari yamaze kwangiza igihugu mu bifatika, noneho sasa tukareba ngo ese ni gute abajene bo hakuno y'umugezi wa Congo cyangwa se Fleuve Congo mu Cyongereza, aho bayita ngo ni Congo River, bashobora kubaka politiki ya revolution kugira ngo babashe kwibohora. Noneho sasa ubwo bwoko bwa politiki ko ari butatu, abanyamurenge bari muri politiki, bari mu mucyo bita ngo ni politiki y'igihugu, kubera ko hari abari muri leta bari mu nzego zishobora kwinjira muri politiki cyane y'igihugu. Umuntu niba ari minisitiri, n'undi niba ari umudepite cyangwa niba ari jenerali, abo ngabo baba bafite ijambo muri politiki y'igihugu. Ahubwo politiki mpuzamahanga iyo yo ikinwa n'ibihugu, ni hahandi wumva amasezerano atandukanye, za Interpol urazizi, ni amasezerano baba bafitanye igipolisi ku kindi, amasezerano yo kuba mu miryango nka za SADC, za East Africa n'izindi nyinshi, ibindi bihugu bigenda bibaho. Izo ni politiki yitwa ngo ni mpuzamahanga igenda ihuza ibihugu. Ariko kugeza ubu ngubu ni abanyamurenge bakeya dufite bari muri politiki, ariko bari muri politiki y'igihugu. Sasa twebwe cyangwa se amasomo ubu ngubu ndi gutanga ahantu benshi batari bamenyereye cyangwa nako batari bamenyereye, ni ukubaka politiki ya revolution. Noneho nayo sasa ifite ibisobanuro byinshi. Ok, reka noneho tuganire kuri iyo politike ya revolution. Uyikorera hehe? Uyikora gute? Ese uyikora wenyine? Mufite abandi mufatanyije murimo murakorana iyo politike? Ntabwo nakubwira yuko iyo politike ya revolution ari nka parti politike runaka, kuko nk'impunzi ntabwo tuba twemerewe gukorera politike mu bihugu n'abandi. Cyane cyane nk'ibi bihugu bya Afurika biba bikeneye icyo bita ngo ni integration z'ibihugu zabo. Noneho twe twigisha, twamara kwigisha ba bandi wenda bari mu bihugu nka biriya bihugu biteye imbere, utapfa ku ibyo bitanga ubwisanzure kandi ibyo bitanashishikajwe cyane na integration nk'ibi bihugu zo bikennye, mbese hari politiki
ushobora gukinira mu bihugu by'abandi bikangiza umubano w'ubuhugu turigisha hanyuma ba bandi bari mu bihugu bahereza uburenganzira bwo gukora ibyo bashaka bakaba ari bo bagenda gutangiza izo politiki zo kwihugura izo politiki za revolisiyo cyangwa impinduramatwa hari abandi mufatikanije cyangwa se ukora uri wenyine mbereko wenda ngera kuri icyo kibazo kuri social media zigeza mu cyangwa se kumbuga tubamo abantu benshi bagiye banakwibaza bakavuga ati uyu muntu bitewe n'amagambo avuga ashobora kuba atari n'umunyamurenge ahubwo ashobora kuba ari n'ubundi bwoko bwigize umunyamurenge nk'uko ubizi mu by'ukuri imihana y'abanyamurenge ndetse n'abanyamurenge itotezwa bagiye bakorerwa na bene wabo b'abafurero ndetse n'ababembe n'abandi benshi bagiye batandukanye ni gute wowe mwarimu wamaze kutubwira ko witwa Bonke waba urimo urakorana n'iyo mitwe ihuriyemo n'ababebe ndetse n'abafurendo n'umuntu urakora icyitwa revolisiyo ahari abantu ntibakumva ko ahubwo utari n'umunyamurenge ahubwo murafatanye n'abanzi badusengeye mu kugira ibindi bintu wenda mupanga bishobora kwangiza abanyamurenge Thank you.
imodoka ngo nuri umunyamurenge kandi uzukore ugenda umusitanda kuyango sinagombwa yuko mbisobanura cyane ariko ndi ugenda umunyamurenge wuzuye ndetse hariho abo abitwa bahabwa bahabwa by'ubwoko tuvuge wenda mu gikuru wenda ni umukamba umwana uvutse aba ari umuhabwa noneho yabatwaye bombi ni abanyamurenge rero kuvuga ngo izo ngizo ntabwo ari cyo bihe ibisobanuye rero yuko ntari umunyamurenge ikindi ishobora kukubwira cyo ndangiza kino gihugu ntabwo tuzi oke ubundi politike mpuzamahanga inahari cyangwa se ukuntu bashaka kiriya gihugu bakigahuramo kugira ngo babone ku buryo bigenga rero ntabwo cyagarurwa kitagarurwa ntabwo tuzakibamo twenyine nk'abanyamurenge tuzakibanamo n'andi moko sasa iyo ugerageje kwiyendega n'andi moko baragutuka kandi ariko bumwe dushaka bushobora no kutugeza ku bwigenge twifuza urumva nibyo dukeneye ibisobanuro bikomeye cyane niba baratwiciye ni nka kwa kundi umuntu akora jenoside naho bikagera ku ngaruka z'abana babo kandi batarabigizemo uruhare none ko ndi kuganira n'abajene b'abapfurero nkaganira n'abajene b'abanyimbo nkaganira n'abajene b'abanyamurenge kugira ngo twishyire hamwe abo bana bo barica niyo mpamvu nkomeje gutangaje nga ubutumwa ku bajene twirengagize politike ziriho ubungubu z'ikinyoma twubake politike duhuriyeho dufite ijambo ubu twafashe generasiyo ibiri ni generasiyo bita mileniyo na jenzi ni ukuvuga abantu bavutse muri 1990 na pipo bona aproximately 1981 muri 1981 to 1996 iyo generasiyo ya mileniyo na jenzi bavutse 1997 kugeza 2012 abo bana abo bajene bifitemo ubushobozi bwo gukora revolisiyo bifitemo imbaraga zo gukora politiki ya revolisiyo ikabageza ku gihugu ikabageza no ku bindi bikomeye rero izo ngizo abantu iyo batari bakazumva neza niyo batuka bagatuka bagatuka ariko ku ruhande tugenda twunguka benshi bati mwari mubiya wari warahuze twari warahuze kandi uri kutwigisha ibintu dukeneye ko tumaze kugira ba revolisiyoneri benshi kandi twanabashyiriyeho n'umwambaro kugira ngo twese tugenda tumenyana aho turi twese tubakubitiraho umwenda wa ruje cyangwa se red garment umwambaro w'umutuku kugira wenda tugende tuna ivuga uniform yacu mu gihe kiri imbere turaza kuhaka n'ibindi bitandukanye ariko bituma kika kandi izuba kika muri za bihugu navugiye bishobora gutanga uburenganzira bwisuye umuntu agakora politika ari hanze y'igihugu ari impunzi bitandukanye natwe twica dufasha abantu mu kubahiriza amasomo niyatu ndetse bagenda bafata hanyuma bagahinduka bagakora. Ok, hari ikintu wakomeje kugarukaho uvuga ngo mwebwe ngo mwirengagije politike z'ikinyoma. Ese izo politike z'ikinyoma uvuga ni izihe? ibyo ntabwo akwiriye kwishinja kandi
Okay, urimo uratandukanya abajene ukabatandukanya n'abasaza ariko ntabwo bikuraho akarengane k'umunyamurenge cyangwa se umututsi muri Repubulika ya Congo karimo karaba ndetse kanakomeje kuba n'ejo bundi ngira ngo warabibonye cyangwa se warabyumvishe aho bitakwira yarimo asansibiriza cyangwa se yakoranye inama n'imitwe n'abayobozi bageze imitwe yitwaje intwaro iri muri Kivu y'Amajyepfo mahimaye zira zose ibasansibiriza n'ubundi cyangwa se abasansibiriza gukomeza kwica umunyamurenge warangiza ukavuga ngo urafatanya n'abo bantu ngo kubaka politiki cyangwa se revolisiyo y'abajene nshyashya yo kubona igihugu. Ese ikibazo nakubaza ahangaha ntabwo wemera twirwaneho iri mu bintu depite kandi ko twemera ko yatumwe na leta ya ko umutekano
Ese mwarimo uvuze gutyo nabaye bakongomani baba baye nko kumunyamurenga babaye warabibonye umunyamurenga yarasenyiwe agera ku rwego rwo hasi kugera aho yangaye ava mu gihugu arashira ukwikurura okay reka nkubaze ikibazo kigira kiti ese wemera uruhare rwatwirwaniho mu minembwe kuko kuko abanyamurenge uruhare rwatwirwaniho mu kurembera kuko kuko abanyamurenge cyangwa se wemera kubaho kwatwirwaniho mu imurenge kubajije gusa niba wemera twirwaneho nk'ubutwe urengera abaturage b'abanyamurenge barengana umunsi ku munsi twirwaneho y'abaturage nta natwirwaneho y'abasirikare twirwaneho nitwirwaneho n'abaturage bahisemo kwirwanaho mu gihe batewe cyangwa se muri cya gihe imihana yari yashize abafurera babamereye nabi n'ababembe babamereye nabi ibyo twirwaneho yabona jana n'amakanika urayemera nka umutwe cyangwa se Yeah, sure.
Muri make ntago uzi twirwano twirwaneho urayizi akamaro ka twirwaneho cyangwa se uruhare twiganiraho yagize mu bwoko bw'abanyamurenge urabyemera bihagakira Okay, twirwaneho ni umutwe w'abaturage wirwana ntabwo ari umutwe wa gisirikare. Ese bo burandi bafatwa nk'aba revolutionnaire Ese yivuga abaturage burimo uravuga nabahe umupfurero cyangwa se umubembe harakarengana afite muri Kongo Ashobora kuvamo igihugu cyiza
cyiza twite gikeye kandi gifite n'ubushobozi bwo gutunga abaturage. Ndetse ndakohereza urubyiruko nka 70% bya GDP ya Congo umutungo wabyo uturuka muri Nord Kivu na Sud Kivu na za Tanganyika ndetse na za Chopo na za Ituri. Ariya mabuye y'agaciro na ziriya za parike bagenda basuka abazungu, hanyuma sasa bitangira gukiza ba bandi bo mu burengerazuba bwa Congo ariko twebwe tukabura umutekano. None se abo bantu ntibababaye? Abo bantu bo mu burasirazuba bwa Congo ntibababaye? Wifata ikintu cy'ubwoko bumwe mukinjize muri revolisiyo, ahubwo sinzi n'impamvu ndikubasubiza ku bijyanye n'uko icyo kintu tube twaragenze. Ndukuyamba uko mbaza tese paki mukomeje kwibanda twajene gusa nategereje yuko icyo kibazo ukimbaza nahe. Okay, icyo kibazo ndakikubaza ndimo ndagerageza kumva mu by'ukuri urimo urashaka gufata. Okay, twebwe nk'ubwoko bw'abanyamurenge navuga ko ari twe turengana cyane kurusha abandi. Niba ahari ahantu mu gihugu hagati ushobora gusanga hariyo amabariyeri umufurero yaza agatambuka umurenge yaza bakamushyira ku ruhande, warangiza ukavuga ngo umufurero arimo arashaka revolisiyo ite gute, niho abantu rero bajya mu rujijo bakavuga ngo uyu mwarimu udaharanira cyangwa se uyu mwarimu udafatanya n'abandi banyamurenge akuvuga akarengane k'abanyamurenge ahubwo agafatanya n'abapfurero badafite akarengane ahubwo aribo baturenganya. Ni muntu ki bitebye wivuga ngo mfatikanya n'abapfurero mfatikanya n'abanyamurenge ndetse n'abapfurero n'andi moko? Icyo uri kumva ni uko ari abapfurero gusa n'andi moko gusa hatarimo abanyamurenge. None se nakuza uzaze nkwereka abasore bagera muri 100 ngahe tumaze kuhuza n'andi moko kugira ngo turebe uburyo twakwihura? Wewe wifata ako karengane karahari, Kongo yuzuye urugomo rwinshi, ariko umenye yuko hari n'abandi babe bakongomani bazi akarengane dukorerwa nabo bashaka kwibohora muri izo noneho tukarengaho tukanibohora no kubirinda. Okay, rero wenda sinzi imyumvire y'abantu na kapasite y'ubwonko bw'iburyo bwabo, ariko biragoye kuzumva nyine sinzi wa muntu ushaka kuri aho ngaho ushaka kuzumva nyine. Okay, reka tugaruke ku kibazo cy'intambara iri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Congo. Ahangaha aho umutwe wa M23 uhanganye na leta kandi nabo ni abarevolusiyoneri barimo barahabira cyangwa se barimo bararwanira ubwigenge bwabo cyangwa se ubwigenge bw'abatutsi. Ese byo urabyemera cyangwa se byo ubivuga hirya? M23 urayemera ko irimo irarwanira kwibohora kw'abatutsi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Congo ndetse umututsi muri rusange urimo urarengana?
ariko kwibohora ku mututsi umututsi yibohoye nari nkubajije M23 ejo bundi wabonye ko yinjira muri AES ihuriyemo n'andi n'amoko atandukanye kandi M23 urabizi ko ari muvema itari y'abatutsi gusa ahubwo irimo n'andi moko agiye atandukanye cyane ko na perezida wayo atari n'umututsi ngirewe none iyo revolution yanyu na revolution yo kwibohora kwa M23 bifitanye itandukaniro biratandukanye cyangwa nimwe kibazo cyanjye ni kaho ushaka kugikwepa wasubije icyo kibazo nkubajije ese iyi politiki yanyu ya revolution itandukanye na politiki ya M23 yo kwibohora wewe ubibonute ubibonute muri make ndabizi neza ko uko nyambibona nyambibona aho ndaso kwinjira muri proje z'abandi ariko harimo guhinda muri kagukomeye rero ndaje umuntu yaze ngo turi kurengana kw'abatutsi tugiye kwibohora abatutsi tugiye kuzamura ibendera ejo ndi nawe yaze wayefite ngo Kinshasa yose ndayifata oya ese kuki ba batakwibohora ngo bakureho ingoma y'ubutegetsi bubi buriho bwa kisegeti ukumva ko gusa ukwibohora kwabo ari hakuno y'umugezi wa Fleur bakureho ubuyobozi bubi bwa kisegeti umwarimu ndabizi neza winyima makuru ndabizi neza kubikurikirana cyane gatanu kuri gatanu ese iyi ntambara ya M23 uyibona ute tubwire igitekerezo cyawe byo uyibona ute wowe Nimureke kurwanira
Okay, ndumva aho ngaho tanda twagiye muri byinshi reka noneho rero ngaruke kuri icyo kibazo cyawe wahoze wifuza ko twakubazaho mu by'ukuri hirya no hino kuri social media zigiye zitandukanye ugenda uvuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye hanyuma abantu bakakumva ugutandukanye bakumva ibitekerezo byawe bitandukanye n'ibya benshi ndetse ugasanga aho benshi bagutuka basubiza mesaje zawe bakubwira nabi ese mwarimu uvuze ko mufite itsinda cyangwa se mufite urugaga rw'abarevolusiyoneri mwihurije hamwe kugira ngo mukore revolusiyo kandi mwibanda ku bajene kuki mwibanda ku bajene cyangwa se mwibanda ku rubyiruko ese iyo revolusiyo yanyu yo igamije iki umupango wanyu ni uwuhe muri gahunda zanyu nk'aba revolusiyoneri cyangwa se abajene Abagabo ni
niba nakumvishije neza mu ncamake ushatse kuvuga ko umwebwe politike yanyu ishingiye idafite ikintu na kimwe ishingiyeho cyaba icyamaca kubiri abangaba bari muri twirwane waba bari muri gumino waba bari muri mvetu waba bari muri nani mbese mwe politike yanyu niyo kubaka umukongomani ujene umukongomani cyangwa se umukongomani umukongomani ntaho mubogamiye dusoza mwarimu sinzi niba ijambo rya nyuma wabwira abagukurikirana kuri social media zigiye zitandukanyeho cyane cyane aho ngenda ambona ugenda gutanga ibitekerezo bagufata ugutandukanye ndumva ushobora kuba ufite ibitekerezo bitandukanye n'ibyo wenda bibwira cyane cyane utanga utumesaje duto duto abantu wenda bakumva ko ari ya macakubiri ndetse njya mbona hamwe abantu bavuga ati uyu nguyu n'umunyakagara uyu cyangwa gutya uyu nguyu n'umwanzi w'ubwoko abantu nk'abo ngabo ni iyihe na mahoro bwiza inama nabagira izo propaganda zo kwita abanyakagara n'ibiki zose babe kumanira nibo babizanye ariko twebwe abajene izundi bitureba nta mujene upfuriye kwita undi munyakagara nta mujene wo mu burasirazuba bwabwo upfuriye kwa undi I'm not going to be able to do it.
nsubiye inyuma gatoya nubwo narisa n'usoje ese icyo wavuze ko icyo kirivolusiyoneri utagikora wenyine kirimo abanyamurenge ndetse n'andi makagiye atandukanye ndetse uvuga ko umuyobozi wanyu ari umufurero akababa muri South Africa ese niki wakwizeza abanyamurenge biciwe n'abo bapfurero basenyewe n'abo bapfurero kuyoboka ku mufurero ngo abayobore baje mu mukozi byibuze habanje kubaho ubumwe n'ubwiyunge ese mwabanjije mukigisha abantu cyangwa se mukigisha abanyamurenge n'abapfurero n'ababembe ubumwe n'ubwiyunge abantu bakiyunga bakababarirana aho bakosterejanyije cyangwa se ibyabaye byose bakababarirana bakabona kwinjira muri icyo kintu kimwe cyitwa revolution y'ubumwe tugushimire cyane bwana mwarimu ndizera neza cyane kandi ndizera neza ko wenda abazakugenda ikiganiro hari inyigisho nziza urakoze cyane reka tukwifurize kugira ibihe byiza ndetse n'abakurikiranaga isoko ibyiza na KTV One namwe mukomeze mugire ibihe byiza ni mwarimu twaganiraga kandi nizera neza ko iki kiganiro muzagikuramo inyigisho zinshi kandi wenda ni bagikunda tuzongera kandi tubitumire mwarimu twongere dukomeze tuganire turebe ko iyi politiki ya revolusiyo yo guhuriza hamwe ku gukunguma
amani udafite ubwoko yazagira icyo imarira igihugu cya Kongo. Urakoze cyane, ugira ibihe byiza. Yego.